Nongeye nguhaye ikaze udukurikiye muri aka kanya. Ni iby'agaciro gakomeye kuba mudukurikira. Aka kanya tugarutse muri gahunda yacu yo kukugezaho ubusobanuro bw'amazina, aho tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Kayiro. Muri iyi videwo turaza kurebera hamwe inkomoko y'iri zina, turebe ubusobanuro bwaryo, ibiriranga, ibyo Kayiro akunda, ibyo yanga, ndetse ntitwagenda tutababwiye mu rukundo uko biba byifashe. Nk'ibisanzwe rero, njye tujye kubana kuri mikoro ndi Mizero Felix, wahawe ikaze. Izina Kayiro ni izina rihabwa umwana w'umuhungu. Iri zina rifite inkomoko mu mujyi wa Kayiro mu Misiri, umujyi w'ubuyobozi n'amateka akomeye mu karere ka Afurika y'Amajyaruguru. Izina Kayiro rifite inkomoko ku rurimi rw'Igislovenia, rikaba risobanura uwamamaye cyangwa uhatse ibyaremwe. Dore rero ubusobanuro bw'izina Kayiro. Izina Kayiro rifite igisobanuro cyerekana umuntu w'igitinyiro, ufite ubushobozi bwo gutsinda ibikomeye, ukunze kugera ku ntego ze kandi wuzuyemo ubutwari n'ubwenge. Dore rero ibiranga umuntu witwa Kayiro. Afite icyizero no kwita ku nshingano ze, akunda kuba intwari mu bikorwa bye bya buri munsi. Akunda gufata iya mbere no kuyobora abandi mu buryo bwiza. Ashobora kuba umuntu ufite ubwenge bwinshi, ubushobozi kandi akunda ibintu bifite agaciro gakomeye. Akunda gukorana umwete kandi agakunda iterambere mu buzima bwe. Dore rero ibyo Kayiro yanga. Yanga uburyarya n'uburiganya kuko akunda ubutwari n'ukuri. Ntakunda gutakaza igihe ku bintu bidafite umumaro cyangwa kudakora neza ibyo yiyemeje. Ngo nubwo rero Kayiro hari ibyo yanga, gusa hari ibyo akunda mu buzima bwe. Akunda ibikorwa by'ingenzi kandi bifite intego. Akunda gukorana n'abantu b'inyangamugayo kandi bifitiye icyizere, kandi akunda urukundo rufite ubutumwa bwumvikana no gushyigikirana. Dore rero mu rukundo uko bimeze. Kayiro mu rukundo ni umuntu wuzuye umutima mwiza kandi w'inyangamugayo mu rukundo. Akunda kubana n'uwo akunda mu bwizerane, usabana no kumva yuko bombi bafitanye umubano ukomeye. Ntakunda ibinyoma mu rukundo rwabo kandi asaba ibintu bigenda neza ku mpande zombi. Ni nuko rero dusoje, ari nako tugushimira cyane wowe twari kumwe. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Mizero Felix. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, Imana ibarinde, bayi.